Ikinyamakuru ko cyatinze kubona turyayo uyu munsi. Agese baratwirukana n'ikitazana uno munsi. Ndi kubona akagabo kameze nkawe. Ako ntiyayobekana n'urutwa afite abajyana icyazo. Yesu! Kwa muyoberwa ra. Salama musirikare. Umusore wahize hemen. Wowe kuki utubahiriza amasaha? Ndumva nta bintu buri gutangiye kuzana. Ngo ntubahiriza amasaha se umuntu umwe ndengeje uri kumva ari ibintu bikaze. Umwe namaze gufata inkuru zingahe nagize amahirwe yo kubona unzi fataho. Ibi nta kazi ukumva cyambere nta kazi. Kuko tujye dukora akazi dure ko nabantu tuyataraho bataraza tube twivugira ayacu makuru. Uri kumva? Ariko ibyo gukererwa bigabanye. Mana ujyanye ibintu nawe byo kuzana uzana ibintu by'induru by'induru. Abanyifogonyo wowe. Yesu! Reka dutekereze ahubwo cyangwa se tujye kubareba. Tujye kubareba. Ntibahese tuzi turabara hehe tuzi. Kuko tugiye gutara amakuru. Umva aya bashomeri ni abadasora. Ntarebi urapanga aya bantu badasora. Njye nipangira abashomeri. What? Hari ikibazo se hari ikibazo cya mbere se amakuru se? Ntuta yaza nyuma yo kutaha amakuru se? Ugize ngo iki? Si ibintu usanzwe uziho koko. Bami. Wambwa ko? Cyangwa ndi kubona ahubwo ko bamereza na desa yo kujya kunywa icyayi n'ubwo ndabigenzuye vukira mu isi we ugize ngo iki kandi tuvugana uri kumwe n'umunyamakuru ko wikanze saa urigeze ni rimwe uri kumwe n'umunyamakuru buretse wumvishe umunyamakuru ukora iki ukorera Relax Ten TV urumva Relax Ten TV nibyo wabimenye ahubwo noneho aho hagaze ndabona ni ku ndege biragaragara ku ndege rwose n'usore imfime Yesu ariko ntacyo nkaho utagira akazi nabibonye nkanjye rero ndi gushaka amakuru nako nimurebe iyi filime kumenya abantu badasora mu iki gihugu wundi wowe urasora gusora se nabuze n'icyo ndya ndabona amafaranga yo gusora ariko ugomba gusora ntano ntibaguhemba bibiri yo ku ndege ngo tutaza n'umusoro aho kaza ubyimbye urutwe rwawe uza hano ku ndege utazanye n'umusoro nimenyere tuvuga ushyira icyo kizete cyawe hano ugize ngo iki ubundi gute mudasora gute mudasora buretse mujye musore gute umuntu aza abashishuri yasore hari uri kubona ukuntu wabyibushye nk'umufuka utekeyemo amakara utajya urya ntuzi kuki utasora mujye mutanga imisoro nimenyere Unanjye uransorera gute nza hano ngiye kwirirwa mvugana nawe sitansorera wowe wa mujinga sakaza ushinzwe Yesu we ushinzwe nyine ujye ubivugwa uyishyira icyo kintu cyaho hano nakaza nyine shinzwe nta makuru ngo nta makuru ma urayampa cyangwa ntayumpa ndume koko urayampa cyangwa ntayumpa what uburyo iki giye hera none ni imikasi kanjya handi ku mana yanjye kaba basenze abanyamakuru baza bambaza amakuru amakuru mba nanaburanye mba nifitiye n'inzara ntayo mba nta nawe nteze kuzaba kuri na mvuye mu mubiri abasenze abanyamakuru burangiye mba gutire nkamuceka ingumi ariko ntacyo umaze kubyimba salama salama salamu alaikum bimeze bite bimeze neza Umunyamakuru ukora Relax Ten TV nje kukubaza amakuru y'abantu baba ari abashomeri hano mu ikaritsiye yanyu. Nawe uri umunyamakuru se? Nanjye ndi umunyamakuru. Kamba nawe wambaye ikabutura se nk'iya pifura bimeze gute wowe? Nungu n'ikabutura ndabona arinda igihugu yanjye ahubwo Bulldog yajyaga yambara. Oya ibyo n'ikabutura birumvikana nje ndi umunyamakuru ngomba kwambara uko nshaka kandi burya buri muntu wese yambara ikintu akunda si byo? Ndashaka kumpa amakuru y'abantu baba ari abashomeri hano mu ikaritsiye yanyu nawe waba uri umushomeri se? Oya oya. Umushomeri bisobanura umuntu nyine udafite amafaranga cyangwa wabuze akazi bitewe n'ibikorwa ayaba ashaka gukora cyangwa n'amashuri yabareze akabura akazi ubwo nibyo bita ubushomeri niba uri umushomeri watubwira tukakuvugane none se ngo wankubitira ijana mbaza ndi kubera iki ijana nyine nari gukubitira mbaza nyine kubera iki kubera iki none se naba nayamwibye ndume waba wowe nta waba wibye bitewe n'uko nyine utaba ufite n'izo mbaraga zo kuyiba si byo se ndashaka umbwira abantu baba ari abashomeri muri karitsiye yanyu njye ni umunyamakuru ukorera Relax Ten TV rero njye buriya mugabo wicaye hariya abandi oya kandi rero nshaka kubaza nako nimurebe iyi filime buriya rero ya nkuko mubibona hano kuri Relax Ten TV iki kigabo kireba nk'igisambo cyanze kuduha amakuru nk'ibisanzwe reka tube tumuvuyeho tujye kureba abandi bantu baduha amakuru reka ngo usubize ntawe nteza kuzabaha nta nayo mba ahubwo komeza akazi kawe
Sawa urakagende bukwirireho. Ura ntaga kubone. Ubusubu ngubu ndahembwa gute? Wambgaho. Sawa ntaki. Ya unyihanganire nabaje kujya mu rugo guhindura twenda mana. Unyihanganire. None se uturetse n'ibyo by'imyenda yawe z'incabare zawe zireke. Umukuru wayabonye. Umva rero none ucyashije ama none natigezeho. Uri kumva? Ntaka makuru kirya yanyima ahubwo cyo kigiye no kunkubita. Urikumva? None aho kugira ngo ibintu byorohe kubera ko makuru bijyama byaranga byatwimye. Kwebwe dutangire tuvuga nyine nk'abanyamakuru nk'abantu bazo murimo. Ugize ngo iki? Uturetse gukora iki hano? Ngarutse n'insesere n'icyo gukora basena n'inzi ko ngose zanga. Umbeshe. Ngese ko noneho uretse no kuyanyima yambwe ko atazigera ya. What? Nta cyari uko yambwiye twebwe tuvuga yo twihimbiye nta birenze. Uvuga twimbiye bagukubita bakwica uvuga wihimbiye so wihagaze ejo. Nugera kuri boss cyangwa nuramukura nuramukuza namugeraho uramubwira aya makuru wataye. Urayamubwira yakuye. Buretse. Bigira mu rugo. Kwigira mu rugo. Noneho uraba wirukanye. Ba wonde nabajije ngo amakuru y'abantu bashora. Yambwe ati ngazora gira ikinyabiziga. Ngo ngo kugira nyine tukabaze ku makuru y'inanga muri karitsiye y'iwabo ni kubona no mu cyaro bya hatanu kumva tugiye twereke boss amakuru twataye uko tugiye ntawe dufite nawe urabizi boss ko nari umunyamujinya kana tugahige rero tugahige ubwo turagahigira he kumbona nari umwara kuva mu gitondo ndabona inanga cyangane ntibajya bagenda kabisa ahubwo numvutse agatekereje what kumva nibatangira kumva turi kuvuga amakuru urikumva buretse twicare hariya hirya hariya hirya urikumva tuhicara niturangiza kuhicara urikumva tuvuga amakuru ndabizi neza nitumva turi kuyamamura Yesu barahita baza kandi nibaza turabobonaho kubabaza tubabaza na byinshi boss tumushyira amakuru ari special ugize ngo iki wamva kuvuza ijambo reje wambgaho bisetse kuko mubibona twaje hano gutara makuru muri ikaritsiye ubushomeri burahibanze cyane kuko inkoko zaho zishize baziba kubera ikibazo cy'ubushomeri twaje kubaza abantu baho twahuye numwe muri bo aradukatira atubwira ko kugera atubwire yadukubita reka kongere duhe umugenzi wacu aruba atubwire ku makuru ukameze abaturage bibihomora bakaba bakubise umuyobozi w'umudugudu ubwageragezaga kubabwira ngo bajye bambara neza agapfukamunwa amudibuye karahava dore nk'ubu afite iduru ajya nibuto bamwometse ku mpanga umuyobozi w'umudugudu twamubajije atubwira ko ari abaturage b'indara bibera muri karitsiye gusa bariba kandi barangiza imitungo y'abaturage yose barayimaze abantu ko batazi buretse izi sahubu kuri turi kwamamaza igihe twahere tuvuga amakuru nta numwe ndabona pe nyine tundebe hari amabonye umwana singori ubundi narakubwiye abana nibo bantu ba mbere bahurura bahita abana urimo urabyumva uko bimeze ndi kuvuga amakuru ahita azi ukumva koko iniwacu hageze ibiterambere bumbe abanyamakuru batangiye kuza kuvugira iwacu